aho twibaza tutese koko Kagame akwiye kuba ku isonga ry'ihuriro nyafurika, kuko ihuriro nyafurika ni ikimenyetso kidashimishije cyane cya panafricanisme nk'uko tugiye kubibona, kuko uko abahanze panafricanisme bari baratekereje ubumwe bwa Afurika ntabwo ariko bimeze muri kino gihe. Paul Kagame rero ari ku isonga ry'ihuriro ry'abanyafurika, Union Africaine cyangwa African Union mu cyongereza. Tukaba twibaza tutese ese koko uyu mwanya uramukwiye? Muri kino kiganiro turabanza kunyura gato mu mateka yatugejeje ku ihuriro ry'abanyafurika, bityo turabanza turebe muri make imvo n'imvano cyangwa se inkomoko y'ubwisungane no gushyira hamwe kw'abanyafurika. Ingingo z'ingenzi zo muri kino kiganiro turareba amavu n'amavuko y'igitekerezo, abatangije igitekerezo cy'ubwisungane n'ubufatanye bw'abirabura, impamvu y'ubwo bwisungane n'ubufatanye bw'abirabura, intego y'ubwo bwisungane n'ubufatanye bw'abirabura, uko ubwisungane n'ubufatanye bw'abirabura bwahindutse ubw'abanyafurika, kuko mbere byari iby'abirabura gusa biza guhinduka iby'abanyafurika. Nitubona umwanya turi bukomeze tureba ubwisungane n'ubufatanye bw'abanyafurika, impano y'abirabura bashimuswe muri Afurika bakajyanwayo bunyago, mbese nk'uko wumvise abo ba Peter Tosh n'abagenzi be bajyanwe bunyago bakunda cyane kuririmba Afurika n'ibyiza byayo ndetse kurusha abanyafurika. Mu gice cya karindwi nitubasha kuhagera, nitutabibasha tubizaba mu biganiro bitaha, mu kiganiro gitaha cyangwa mu bizakurikiraho. Turareba umuryango wa OUA, Organisation de l'Unité Africaine, uriya waje kuba Union Africaine. Turebe uko yashyizweho, uko yayobejwe mu bitekerezo n'intego byayo by'umwimerere, hakaba harabayo kunanirwa no kunanizwa kw'iyo OUA cyangwa Union Africaine. Mu gice cya munani nitubasha kuhagera, nibidashoboka ubutaha tureba niba Kagame n'umuryango w'ubumwe bwa Afurika, Union Africaine, turebe niba koko Kagame yemera ubwisungane n'ubufatanye bw'abanyafurika urebye imikorere ye. Mu gusoza ikiganiro byabo uyu munsi byabo ubutaha, turarangira abanyafurika ibitabo bimwe na bimwe umuntu yasoma. Iki kiganiro rero umutumirwa w'imena w'inzobere muri panafricanisme turi kumwe akaba ari Blaise Nicyoribera, hamwe na Sixbert Musangamfura uri bumwunganire butwunganire turi bufatanye ikiganiro. Wagiteguye akaba ari jyewe Joseph Ngarambe, nkaba ndabashuhuza inshuti za radio Ishakwe. Nagira ngo rero mbanze ndebe niba Blaise ariho anyumva, ubundi ndamuruzi muri studio. Blaise, waba uriho unyumva neza? Blaise, waba uriho unyumva? Eka ndakumva, sinzi niba unyumva. Nari naguhamagaraga ahubwo nakujimirije mikoro, ndakumva ngubu neza. Okay, turumvikana. Ndakumva neza Blaise. Uraho cyane. Amakuru. Mukomere. Amakuru ni nagira ngo meza. rero mbanze mvuge ko Blaise uretse kuba umuhanga, inzobere mu mategeko ndetse no muri ibyo bintu bya panafricanisme, ubundi mu ishyaka Ishakwe ushinzwe umuco na panafricanisme. Bityo rero ukaba twese ugiye kuduhugura kuri ayo mateka akomeye cyane, kandi ayo mateka mu by'ukuri agomba no kuba ejo hazaza Afurika, kuko kuba yaragiye ihushane nako nyine igenda irushaho kugwiza ibibazo, ariko amaherezo y'inzira ngo ni mu nzu. Afurika izakizwa n'ibyo bitekerezo, n'icyo gitekerezo gikomeye cyane cyagizwe n'abahimbye nyine iyo concept ya panafricanisme. Nagira ngo rero Blaise tudatinze ufate mikoro, usuhuze abari batwumva. Noneho Sixbert nawe nduzi yaze gufata mikoro nawe asuhuza abatwumva, bityo dutange ikiganiro. Ndabashuhuje n'abatwumva bose nguhereyeho, abarwanashyaka b'ishyaka ryacu mukomere cyane. mukomere na Sixbert turi kumwe. Turabona n'imbeho nyinshi nk'uko bisanzwe. Twabonye n'imvura yaguye uyu munsi, imvura yaguye ku mugoroba.
twari turi aho bisanzwe nta kibazo nta ngorane. Yego urakoze cyane Blaise. Sixbert wari utwumva ngo nawe usuze vuba vuba ariho watwumva noneho dutangiye ikiganiro. Ndabumva muranyumva nanjye? Turakumva neza cyane Sixbert. Muraho murakomeye Yozefu Ngarambe, urakomeye? Muracyahumeka aho ngaho ikota amasimbi hakonje nyagukonje ureke ibyacu twitakisha. Turaho turakoma nk'uko bavuga mu Kinyarwanda. Turaho turakomeye. Mbese urangiye nk'abatwumva hakonje gute ubwo ngubwo aho ngaho iwanyu? Ni ukuvuga mu gace ntuyemo ubu ngubu niba umuntu yakoresha za dogere sinzi ukuntu bazita mu Kinyarwanda. Celsius dogere. Turi ubu ngubu turi kuri 14 munsi ya 0. Ni ukuvuga mu by'ukuri ugereranyije nk'ukuntu mbese konjerateri y'iwacu yabaga ikonje. Ubu ngubu hanze niko hameze mu mazu. Mu mazu konjerateri burya biri muri za 18 hasi ya 0 cyangwa 14 gutyo. Mu mazu ariko mu mazu haba hashyushye kubera ko bateye imbere bafite uburyo bashyushye ku buryo abantu mbese iyo mbeho bahura nayo iyo bari hanze gusa. Kandi nabyo ino bavuga ko imbeho bari imyenda yabigenewe imbeho ukayitsinda. Nagira ngo rero nsuhuze abatwumva, ndagira ngo nsuhuze kandi n'abarwanashyaka bacu bose ndetse n'abantu bazumva kino kiganiro aho bazacyumvira hose, kugira ngo nibura nyine ibitekerezo nk'uko tubivuga n'abandi bifuza kugira icyo babivugaho bazashobore kugira icyo batubwira, twungurana inama kugira ngo icyo duharanira cyo gushaka amahoro arambye mu gihugu cy'u Rwanda kugira ngo iyo ntego tuzashobore kuyigeraho. Murakoze. Urakoze cyane Sixbert. Ikiganiro tugiye kugitangira. Ikiganiro twibaza niba Paul Kagame uri ku isonga ry'ihuriro ry'Abanyafurika Union Africaine cyangwa African Union, niba abikwiye koko, niba uwo mwanya udasa n'umwibano cyangwa se utagaragaza yuko Afurika mu by'ukuri yasuruye kubona igira ku isonga ryayo umuntu nka Kagame. Ijambo rero ni iryawe Blaise rwose, kuko ni wowe ugiye kutwigisha ari natwe ndetse ari n'inshuti za Radio Ishakwe. Urakoze, turagerageza guhugurana. Nibyo koko ejo bundi Paul Kagame yashyizwe ku isonga ryo kuyobora Union Africaine. Twagerageje tubihindura mu Kinyarwanda, twagerageje kugenekereza tubyita ihuriro ry'Abanyafurika. Byatumye rero twibaza niba kuko uwo mwanya ahawe awukwiriye dukurikije uko tumuzi, tunakurikije inshingano z'uyu muryango w'ihuriro ry'Abanyafurika. Ariko kugira ngo twumve neza umwanya wa Kagame n'impamvu yawuhawe, niba anawukwiriye, byabaye ngombwa kunyura mu mateka gatoya, gusubira inyuma gatoya ngo tunyure mu mateka twumve aho uyu muryango uturuka, abawutekereje, abawushinze icyo bari bagamije, n'ibindi bintu nk'ibyo. Umuntu akaba yanaboneraho kandi no cyane cyane ku banyarwanda batwumva, kubibutsa cyangwa se kubabwira icyo panafricanisme icyo ari cyo, icyo nk'abanyarwanda dushobora kuyitegerezaho, icyo twayikuraho, umusaruro twayikuraho, impamvu ki ese byaba ngombwa ko tuba aba panafricaniste cyangwa aba panafricain. Hari ikintu byaba bitumariye ibintu nk'ibyo. Umuntu rero yabanza gusubiza kuri utwo tubazo mbere yo kwinjira
mu ngingo zavuzwe hejuru wigeze kuvuga. Cyakora nkaba naboneraho kuvuga wenda ko tutazirangiza uyu munsi, birashoboka ko iki kiganiro wenda twaza kigarukaho ku inshuro ya kabiri cyangwa n'iya gatatu kugira ngo tukirangize. Ubwo rero nshatse gusobanura icyo panafricanisme icyo ari cyo, icyo ihuriro ry'abanyafurika icyo ari cyo. Urabona ko mu ijambo panafricanisme harimo amagambo abiri, harimo pan, hakaba harimo na africanisme. Nkabona kwibutsa ko pan ni ijambo rituruka ku Kigereki rishaka kuvuga umuntu mu Kinyarwanda yabyita ihuriro, yakita ihuriro cyangwa yakita rusange. Muri iri jambo pan niho tubonamo nk'ijambo ry'ifaransa Panthéon, bivuga ko ari ikoraniro ry'Imana cyangwa ry'ibigirwamana. Panafricanisme rero bikaba byumvikana ko ari nyine ari ihuriro. Ndumva twanabonye ahari wenda ijambo rikwiriye rikaba ari ihuriro koko ry'abanyafurika. Abanyarwanda rero kubera ko turi abanyafurika, birumvikana ko turi muri iryo huriro, kandi ko twagombye kuba hari ikintu twarikuraho nk'inyungu, kubera ko kuba duhuriye hamwe ni ukuvuga ko hari ibintu dusangiye, ni ukuvuga ko hari ibintu twamarirana, ariko ubwo wenda tuzagenda tubibona mu ngingo ziri imbere. Bikaba byumvikana rero kuba kwiyumvamo ko turi muri iryo huriro ariyo ntambwe ya mbere mu by'ukuri yo kuba twagira icyo turikuraho nk'umusaruro. ubwo turaza kubigarukaho mu ngingo ziri imbere, ariko ubwo ngubwo twahita dufata ku ngingo ya mbere kugira ngo turebe uko icyo gitekerezo cya panafricanisme cyo guhuriza hamwe abanyafurika uko cyavutse. Ubundi cyavutse ari kitagamije guhuza abanyafurika bose, kubera ko iyo tuvuze abanyafurika tuba tuvuzemo na Afurika y'Amajyaruguru y'Abarabu. Ubundi abagitekerejeho batekerezaga guhuza abirabura gusa, kandi birumvikana kubera ko abagitekereje ntabwo ari abanyafurika, nubwo bakomoka muri Afurika. Nta kindi bari bazi rero uretse bo ubwabo bari biyizi, bazi n'aho bakomoka. Imbere yabo bahanganye n'abazungu babagiriraga nabi. Iki gitekerezo rero kikaba cyaravutse mu kinyejana cya 19, kivuka nyine mu birabura bakomoka muri Afurika bajyanyweho ubunyago guhera mu kinyejana cya 15, bajyanyweho ubunyago muri za Amerika no mu birwa biri mu ziriya nyanja za Atlantika na Pasifika, ndurwa abacakara. Aho rero ubucakara buciriwe, batangiye kugira uburenganzira bwo guhura, bwo kuganira, bwo kwiga gusoma no kwandika. Ubwo batangiye nyine kugira icyo gitekerezo cyo kumenya aho baturuka, cyo kwirwanaho, cyane cyane ko ubucakara bumaze gucika ntabwo byaciye akarengane, kuko ubucakara bwaraciwe ariko busimbuzwa ubundi bwoko bw'akarengane, nko biriya bitaga segregation muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko
yabonekaga no mu bindi bihugu byose no mu birwa, bavuga ko abirabura batari bafite uburenganzira bwo gukora utuzi twose, bwo kwicara aho abandi bicaye, mbese bari bafite uburenganzira bucagase, ntibari bakiri abacakara ariko nta uburenganzira bwabo busesuye ntabwo bari babufite. Ibyo rero byabateye gutekereza ukuntu bakwishyira hamwe kugira ngo barengere uburenganzira bwabo. Ariko muri uko kubitekerezaho nyine banasanga abirabura bose ku isi hose ari uko bameze. Ubwo rero nibwo nyine batangiye icyo gitekerezo cyo kuvuga bati twebwe nk'abirabura tugomba kureba ukuntu dufatanya tugahangana n'abazungu batubangamiye, badutsikamiye. Ibyo kandi bumvaga abana bishobora, cyane cyane ko hari hashize hafi ikinyejana abantu nk'abirabura bo muri Haiti bamaze gutsinda ingabo za Napoleon. Mwibuke ko Napoleon yari umuntu w'igihangange muri icyo gihe, nta ngabo na zimwe zari zarigeze zimutsinda, no mu Burayi ntabwo zari zigeze zimutsinda, ariko ingabo z'abirabura zo muri Haiti zaramutsinze. Kandi icyo gihe ingabo z'abirabura za Haiti bari bakiri n'abacakara, barwanye ari abacakara nyine kugira ngo bivane mu bucakara. Ntabwo batsinze Napoleon wenyine, kubera ko Napoleon yari muri coalition, sinzi ukuntu umuntu yakita mu kinyarwanda. Ni ukuvuga ko hari ibindi bihugu byafashaga Napoleon, cyane cyane ibihugu nyine nabyo byari bifite abacakara, byatinyaga ko abacakara bo muri Haiti nibatsinda batanga urugero ku bandi bacakara nabo bakivumbagatanya. Niyo mpamvu rero nka leta zunze ubumwe za Amerika z'ubu ngubu zafashije Napoleon, cyane cyane ntabwo zatanze ingabo ngo zijye kurwana, ariko zamuhaye uburyo bwo gutambuka, zimuha n'intwaro. Aba Espanyol nabo bafashije Napoleon, aba Holandi bafashije Napoleon. Ni ukuvuga ibihugu byose byari bifite ibirwa bafitemo abacakara, byose byafashije Napoleon, ariko abo bose ingabo z'abacakara bo muri Haiti zarabatsinze. Ibyo rero byatumye nyine mu kinyejana cya 19 bamwe muri abo birabura batekerezaga ku buryo bwo kwisunganya, bwo kwishyira hamwe kugira ngo birengere, bavuga bati niba abandi barabishoboye natwe twabishobora. Cyane cyane ko no mu bantu batekereje iyo panafricanisme harimo nyine abakomokaga muri Haiti. Muri bo twavugamo ku bakomoka muri Haiti harimo nk'uwitwa Antenor Firmin. Antenor Firmin wari n'umuntu w'umuhanga cyane, wari yari philosophe, anthropologue. Hari igitabo cy'ingenzi yanditse kizwi cyane, ni igitabo yanditse asubiza uriya Gobineau. Muzi ko Gobineau yanditse igitabo yise ntabwo umutwe wacyo ntabwo ntibibuka neza, ariko muri make mu gitabo cye yerekanagamo ubusumbane bw'amoko y'abantu, agashyira abazungu hejuru, noneho abirabura bakaba basoza andi moko y'abantu bose. uwo Antenor Firmin rero yanditse igitabo cya Gobineau cya de l'inégalité des races. Umuntu yahindura mu kinyarwanda agenekereje avuga ko yanditse ku busumbane bw'amoko. Antenor we mu kumusubiza yandika
icyo yise de l'égalité des races, ku buringanire bw'amoko. Icyo ni kimwe mu bitabo by'ingenzi yanditse, ariko yanditse n'ibindi byinshi. Akaba yaturukaga rero muri Haiti. Undi waturukaga muri Haiti nawe arazwi cyane, ni uyu nguyu Dubois cyangwa Dubois, andi mazina ye ni Webb William Burgart, quelque chose comme ça. Dubois nawe yaturukaga muri Haiti, uretse ko yabaye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akahakurira, akaba ariho yiga, mbese akabona n'ubwenegihugu bwaho. Nawe kimwe mu bitabo by'ingenzi yanditse ku birebana na panafricanisme ni igitabo cyitwa L'âme du peuple noir, niba nibuka neza. Umuntu agenekereje avuga ko ari umutima w'imbaga, roho cyangwa umutima w'imbaga z'abirabura. Ariko roho si Ikinyarwanda. Roho si Ikinyarwanda, ni Icyarabu. Cyangwa se umwuka, ni ku muntu wenda yabivuga. Muri urwo rutonde harimo undi wa gatatu uturuka muri Haiti, ni uwitwa izina ndaryibukara, ni uwitwa Benito Sylvain. Benito Sylvain we akaba ni umuntu yavuga ko yakoze panafricanisme pratique. Benito Sylvain mujya mwumva uburyo ingabo zo muri Ethiopia zakubitiye ahareba inzega ingabo zo mu Butaliyani, ubwo Ubutaliyani bwateraga Ethiopia. Eh bien, umuntu wakoze plan zo gutsinda Abataliyani ni uyu mugabo Benito Sylvain, wavuye muri Haiti aje kurwanirira Ethiopia. Yaravuga, hari amagambo yavuze mu Gifaransa avuga ati l'Ethiopie, kuko murazi ko Ethiopia itari yarigeze ikolonizwa. Yaravuze ati rero ngiye kurwanirira Ethiopia, ati kubera ko Ethiopia, ati l'Ethiopie doit rester une citadelle imprenable. Mbese ubwo umuntu avuga ko Ethiopia igomba kuguma ari umurwa utavogerwa. Ubwo rero nyine yavuye muri Haiti ajya kurwanira muri Ethiopia, ku buryo za plan yakoze nizo zatumye rero Ethiopia itsinda abo Bataliyani. Urumva ko mu bantu batekereje panafricanisme harimo nibura batatu b'ingenzi bo baturuka muri Haiti. Mu bandi rero batekereje panafricanisme hari uwitwa Edward Wilmot Blyden. Nawe aturuka muri biriya birwa bya Caraïbe, ariko akaba yarabaye muri Afurika cyane kugeza kuva mu myaka y'ibihumbi muri za 850 n'ibindi, niba nkibuka neza, kugeza muri 1915 ndakeka. Yabaga icyo gihe yari umwarimu wigishaga ibintu bya filozofi mu mashuri yo muri
biriya bihugu bibiri bituyemo abantu bavuye muri za Amerika n'ibihera, Liberia na Sierra Leone. Nawe yanditse ibitabo byinshi kuri panafricanisme, ntabwo ntibyibuka neza, bifite amatitire yo mu Cyongereza. Akaba yaravukiye nyine muri za Caraïbe, aho bita Saint Thomas, niba ntibeshye. Undi twavuga nawe wabitekerejeho cyane ibintu bya panafricanisme, abo bose bari muri generation imwe, mu rungano rumwe. Undi umuntu yavuga ni uwitwa Booker Washington, ni umwirabura w'umunyamerika, yakoranye cyane n'aba Dubois, akorana na ba Marcus Garvey tuza kugeraho. Nawe yanditse ibitabo byinshi, yashinga ishuri rya mbere ndumva rikiriho rishobora kwitwa singibuka izina neza, yashinze ishuri rya mbere ryigishije abirabura nyine bagisohoka mu bucakara, rikabigisha utuntu tw'imyuga, ibintu nk'ibyo. Undi nawe wari muri iryo tsinda ni uwitwa George Padmore. Nk'uyu George Padmore ni umuntu wari n'inshuti cyane na Kwame Nkrumah. Ndumva yaranabaye muri Ghana, hari ibintu Kwame Nkrumah yamushinze Ghana imaze kwigenga. Hanyuma undi akaba ari Marcus Garvey, abantu benshi bazi kubera ko mbese we nawe yari twavuga ko yari panafricaniste pratique. Byavugaga aba bose tuvuga akenshi bari abantu b'abanyabwenge gusa, bandika ibitabo bagakoresha za conference. Urabona nk'uyu Dubois niwe uri watangije biriya bitaga conference panafricaine, babyita congrès panafricain. Ni nabwo nyine iryo jambo panafricanisme ryagaragaye bwa mbere, ryagaragaye muri izo congrès bakoreshaga. Marcus Garvey rero we akaba ari umuntu wari ufite ibitekerezo byinshi cyane, akaba ari umuntu watangije imishinga myinshi cyane yo gushyira mu bikorwa rwose iyo panafricanisme nk'uko yabitekerezaga. Yakoze yashatse nko gushyiraho, ndetse yaranabikoze, uretse ko yabaye baramurogoye cyane abazungu, kubera ko nyine birumvikana ko ntabwo bifuzaga ko icyo kintu, iyo nkundura ibaho. Donc bakoze ku buryo ibintu byose akora barabisabota, barabyica cyane. nuko yari yarashyizeho nka imirongo y'amato yo guhuza Amerika na Afurika, guhuza Amerika n'ibindi birwa byose na Amerika Latine n'ibindi birwa byose bituyemo abirabura nka za Jamaica, Haiti, ibintu nk'ibyo. Ariko nk'amato yakoreshaga bashyizemo abantu b'abacengezi bakayonona, ibintu ntibikore neza. Muri makeya yashatse gushinga inganda z'ubuhinzi n'ubworozi, zikanakora bya transformation, sinzi ukuntu umuntu yabyita mu Kinyarwanda,
guhindura mbese ibiribwa bikozwe mu nganda. Ibyo ni ibintu yashatse gukora muri Liberia, yaranahaguze imirima, yarazanye abakozi, abagoronome, ibimashini n'ibiti. Ibyo byose yarabitangiye, ariko ibyo byose nyine abanzi b'abanyafurika nyine barabizambije, barabisabotesha, nuko ntibyakunda, ntibatuma agera ku byo yashaka kwerekana. Icyo yashaka kwerekana ko panafricanisme ishobora gukorwa mu bukungu, panafricanisme ishobora gukorwa mu bitekerezo, panafricanisme ishobora gukorwa muri politiki. nkawe Marcus Garvey mu gitekerezo cye, panafricanisme yashakaga yari panafricanisme ifite umuyobozi umwe rukumbi ku isi, ndetse ibyo bintu abyerekana we yiyita perezida wa Afurika. ariko uwo muperezida bikaba bitavuga ko afite igihugu ategeka byanze bikwiye. Oya, yari yashobora kuba nk'umuperezida sembolike w'icyubahiro, ariko uvugira abanyafurika bose, abirabura bose, ijambo rikijyana. Mbese kugira ngo haveho ibintu by'akajagari, ngo buri muntu yivugire ukwe ibibazo bye, ibintu nk'ibyo, yashakaga ko ubwo bumwe bubaho muri politiki, bukabaho mu by'ubukungu, bikabaho mu by'ingabo, gutabarana, ibintu nk'ibyo. Undi ntakwibagirwa nawe wavukiye nyine muri ibyo bihugu bya za Caraïbe, Marcus Garvey we yavukiye muri Jamaica. Undi ntakwibagirwa n'uwitwa Sylvester Williams, yavukiye muri kiriya gihugu, uriya muririmbyikazi ukunda kwiyambura ubusa yavukiyemo, umuririmbyikazi Rihanna. Igihugu cye murakizi? Wese ndagishaka ndakubwira ndakibagiwe. Niho yavukiye uyu Sylvestre. En fait, ijambo panafricanisme niwe warivuze bwa mbere. nagusubizaga ntabwo wanyumvise. Uwo muririmbyi akomoka muri Repubulika Dominikani, niho akomoka. Ntabwo ari uranyumva neza? ndakumva. Ntabwo ari we Sylvestre akomoka. We navugaga uwo muririmbyi Barbados. Ni Barbados. naho ngaho Sylvester Williams akomoka, niba ntibeshye. Mu by'ukuri niwe wakoresheje ijambo panafricanisme bwa mbere, kubera ko yashinze ishyirahamwe yise Pan African Association. Iryo shyirahamwe rikaba yari umwavoka, yari umunyamategeko. Igitekerezo cye cyari kuburanira abanyafurika icyo gihe bamburwaga ubutaka bwabo, kubera ko yari mu bakoloni b'Abongereza. Icyo gihe ni igihe nyine Abongereza bamburaga ubutaka muri za Kenya, muri za Zimbabwe z'ubu ngubu, muri za Afrique du Sud, muri za Nigeria. We rero ashinga iyo association kugira ngo aburanire abantu bamburwa ubutaka bwabo. Hari imanza yashinze kandi arazitsinda. ntaguciye mu ijambo nicyo ribera. ubwo turi mu ihe myaka, ndavuga ubwo turi icyo gihe ni mu ihe myaka, kugira ngo abakurikira iki kiganiro, nibura abakurikira iki kiganiro bashyire mu mateka
icyo turiho tuvuga cy'abo bantu batangiye nyine guharanira ko habaho ikintu cy'ubumwe bw'abanyafurika n'abandi bose mbese bahuriye bakomoka muri afurika. aba bose rero dufashe nka Antenor ni ukugeza muri 1910 aho ngaho. Biden nawe ni ukugeza aho ngaho muri za 1910. Dufashe nka Sylvestre Williams twavugaga nawe ni muri iyo myaka, kubera ko we niba nibuka neza yapfuye muri 11. Bose ni generation imwe, keretse nk'abantuza nk'aba Dubois we yapfuye muri za 1963. nkunganiye nko kuri uriya Antenor Firmin wanditse kiriya gitabo asa n'usubiza nyine Gobineau. Kiriya gitabo yanditse avuga ko amoko areshya. Ndumva ari bwo bwa mbere iki gitabo cyasohotse muri za 1885 gisohokera mu icapiro ryitwaga Cotillon ry'i Paris. Ubwo ngubwo nyine naho filime yasobanuraga yuko niho mbese yakubitaga hasi ibyemezwaga n'uriya Gobineau, yerekana ko ngo kuko Gobineau yashyigikira nk'uko ugeze kubivuga mbere ko abazungu ari ubwoko buri hejuru y'amoko yose ndetse agaherukira kubirabura. Aho rero niho uyu Antenor yerekanaga ko Gobineau ibyo avuga ko ari umuntu wakererewe mu bitekerereze. Yenda ko nakongereraho kugira ngo yenda no kuruhure kuko umaze umwanya munini cyane udusobanurira ni icyo kibazo ivanguramoko. Mu by'ukuri mbona abanyarwanda dukeneye kuzakora, mbese abanyarwanda dukeneye gutekereza mu buryo bwimbitse kuri icyo kintu. Nifuzaga rwose ko nko kuri radiyo Ishakwe twazakora ibiganiro bijyanye n'ikibazo cy'ivangura, kubera ko cyane cyane abantu iyo babona ivangura uko riteye, hari igihe usanga abantu ivangura ntacyo riba ribabwiye iyo rivangura abandi bo ubwabo ritabareba. Nyine bakumva ko ivangura, urugero natanga ni nko mu Rwanda abahutu n'abatutsi bose bumvaga nta kibazo kuvangura abatwa, kunena abatwa, kubaheza ku karubanda, ntibasangire nabo bakabanena, bose ari abahutu ari abatutsi bari babihuriyeho, bakumva nta n'ikibazo gihari, bakumva ari ibintu bisanzwe. Ariko noneho hagati yabo batangiye ivangura hagati yabo, icyo gihe nibwo bavuze bati ivangura ni ribi. Ariko nabwo nubwo babivugaga, buri wese yatakaga ivangura rimukorerwa, ntataka ivangura we akorera abandi. Cyane cyane ko ivangura niyo umuntu anarebye, hari abantu bamwe nabo ivangura bararivukana kuko n'ubundi abantu bavuka ntibahitamo aho bavukira, ntibahitamo icyo bavuka bari cyo. Umuntu aravuka akaba ari aho ngaho, akaba ari iki n'iki avutse. Hari abavuga rero ngo kubera ko umuntu n'ubundi aba afite uko yavutse ameze, ku bwabyo biba byamuhaye ikintu cy'ivangura kiri mu turemangingo twe. Ibyo ni ukubeshya, kubera ko ikigaragara ni uko ivangura abantu bararyigishwa, ntabwo barivukana, bararyigishwa bakaba mbese ugasanga aho abantu baba ahabakikije mu bantu bakuriramo, ugasanga ariho bagenda biga mu by'ukuri iyo ntekerezo yo kuvangura abandi. Kandi iyo urebye nk'abantu babikurikira cyane, nk'iyo barebye nk'abana bato cyane baba bari hamwe mu marerero, nk'abo bana usanga kenshi no kugira ngo babone ko uruhu rwabo runatandukanye babibona bamaze kwigira hejuru. Ababyeyi babo nibo bagenda babereka bati aba muratandukanye, naho ubundi umwana kuri we, niba mugenzi we ari umuzungu cyangwa ari umwirabura cyangwa ari umwarabu, ku mwana nta kibazo kiba kirimo. Nyine ndumva rwose iki kintu dukeneye kuzakiganiraho cyane cyane ko ivangura aho rigejeje u Rwanda twese turahabona. Murabona amaraso yatembye mu gihugu, nta rugo na rumwe rw'abanyarwanda rutapfuyemo abantu bazira ivangura.
ni ngombwa ko iki kintu rwose tuzakiganiraho ndetse tukakijyaho impaka nyinshi kugira ngo abanyarwanda bo mu ngeri zose babone ko iki kibazo kitureba niba dushaka amahoro mu gihugu cyacu. Nari nguciye mu ijambo ubwo bakomeza, ndaza kugira utwonza kugenda ngusobanuza tujyanye n'ibi wadusobanuriraga byerekeranye n'ubumwe n'izi mpirimbanyi zaharaniye ubumwe bw'abanyafurika n'ubumwe bose bakomotse muri Afurika, bari banyanyagiye mu birwa hirya no hino aho bajyanywe bunyago ari abacakara. Nari nguciye mu ijambo rero ubwo wakomeza, ubwo ndaza kugenda mbese bisobanuza ibyo nanjye bisobanukiwe. Urakoze. Urakoze. Nanjye ngarutse gatoya kuri ako kantu uvuze ko kuvuga ku bintu by'ivangura, ni ikintu koko tugomba gukora, cyane cyane twumvisha abantu ko abantu batekereza gutyo ari abantu bari inyuma cyane, bari inyuma ho nk'ibisekuru igihumbi, kubera ko ntabwo aho tugeze uyu munsi ibitekerezo uburyo byateye imbere mu bumenyi, nta kintu na kimwe gishobora guhesha umuntu uburenganzira bwo gushaka gusuzugura undi, kumushyira ku ruhande, amuziza uko ateye, uko areshya, uko asa, kuko ibyo ari byo byose ushobora gufata umuntu nabi, umusuzugurira uko ateye, uko ameze, ariko nawe hari abandi nabo bashobora kubikuziza. Bityo rero bikaba byumvikana ko abantu bakiri kuri urwo rwego rw'imitekerereze ni abantu tugomba kuzumvisha ko bari inyuma cyane rwose, ko bidakwiriye. Nuko rero ubwo ngarutse ku ngingo twari tugezeho ku birebana n'imyaka, mbese aba bantu bose rwose ni abantu bose bari mu kigero kimwe, mbese abakiri batoya barimo urebye ni Dubois navuze mu kanya, watabarutse muri za hagati ya 60 na 65, ndetse ashyingurwa muri Ghana i Accra. Undi ni Marcus Garvey watabarutse muri za 40, nawe yanatabarutse akiri mutoya kubera ko ndumva yari afite mu myaka muri za 50. Undi nawe wari ukiri mutoya muri bo, muri izo mpirimbanyi za mbere, amfite nabo babiri gusa, abandi bose bari bakuze. Nk'uriya Padmore we yatabarutse muri za 23 niba ntibeshye, oya muri mirongo, nawe yari akiri mu bakiri batoya kubera ko yatabarutse muri 59. Nuko abo rero nibo bazanye ibyo bitekerezo, kandi murumva ko nta munyafurika n'umwe kavukire wabizanye. Bose n'abo banyafurika bavukiye hakurya, bari barajyanyweho ubunyago, bikaba binumvikana kubera ko nibo bari bafite irungu ry'aho baturuka, nibo bibazaga ibyo bibazo by'aho baturuka, nibo bari bakeneye kumenya aho bava, uko basubira iyo. Birumvikana ko nta gitangaje kuba ari bo bazanye ibi bitekerezo bwa mbere, kandi
ibi bitekerezo nabyo umuntu acukumbuye agasanga byari bifite isoko, imizi kure cyane, kuva mbese bagitangira gushimutwa abanyafurika ntibahwemye kurwanya abari barabashyize mu bucakara, ntibahwemye gushakisha uburyo bafatanya. Hari amateka y'abantu tuzi nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika z'ubu ngubu, cyangwa muri za Amerika Latine, cyangwa mu birwa bacikaga, bari abo bita les nègres marrons, tuva nta kinyarwanda twaribonera, mbese bacaga muri humye, ababarinze bagacika bakagenda bakajya kwibera mu mashyamba. Ariko iyo bagendaga ntabwo bibagirwa abo basize inyuma, bahoraga bareba ukuntu bagaruka kugira ngo nabo basize inyuma babacikishe. Iyo bagendaga aho banyuraga hose, banyura mu mirima irimo abacakara, bashakaga uburyo nabo banyuzeho nabo babahora bakabajyana. Urumva ntabwo bari abantu ba nyamwigendaho bavuga bati ubwo jyewe mbonye nivanye muri aya menyo ya rubamba reka nigendere, reka da. Basubiraga inyuma bakajya kureba abandi kugira ngo barebe ukuntu babacikisha. Urumva rero nta gitangaza kirimo kuba uyu mutima wo gushaka wa kivandimwe barawugumanye, ndetse bakanawuteoriza, bakawushyira mu bitekerezo byo gushaka kubohora abirabura bose bo ku isi hose. Urumva ko nta gitangaza kirimo. Ibi bitekerezo rero byaje kuza bigera no ku banyafurika, binyuze umuntu wabisakaje cyane cyane muri Afurika ni Marcus Garvey. Marcus Garvey ndamutindaho gatoya hamwe na Dubois, kubera ko nibo bantu ubona murabona ni nabo bavugwa mu mateka, kuko abandi bose twabonye ko ari abantu bari bakuze, bo bari baratanze ibitekerezo byabo, bamwe baranapfuye mu ntangiriro z'umwaka w'1900. Aba bagabo bombi rero mbese bo bari batandukanye, bari banahanganye mu bitekerezo. Dubois we yari umuntu uvuga ati we yari elitiste, sinzi ukuntu umuntu yabivuga mu kinyarwanda. We yavugaga ati kubohora abirabura, umuntu yabanza agafata 10% ry'abirabura b'abanyabwenge bo mu rwego rwo hejuru. Mbese abantu bize, abantu babashije kugera ku bintu banyuze mu bucuruzi cyangwa se mu bundi buryo, ariko mbese bakizamura bakajya mbese hejuru y'abandi mu mbaga y'abantu. Akavuga ati abo 10% bazasubira inyuma bazamura abandi. We nuko yabitekerezaga. Marcus Garvey akavuga ati reka da, tugomba kuzamura rubanda rugufiya, ni uguhera mu mizi tukazamura rubanda rugufiya, noneho muri urwo rubanda rugufiya rukazamukira rwose icyarimwe. Ikindi kandi harimo n'ikibazo nyine cy'amabara y'impu, kubera ko nka Dubois yari umumetisi, yari icyotara, bityo akanavuga ati mu bantu baharanira kubohora abirabura, ndumva nta mpamvu tutashyiramo abazungu. Baje badusanga abazungu b'inshuti zacu bashobora kudufasha ibintu nk'ibyo. Naho kusigaza bakavuga ati ntibishoboka, abantu batadufashije imyaka 400 yose badukandamiza, ntabwo ari ubu ngubu bazaza kudufasha.
tugomba kwibohora twebwe ubwacu. Ni abantu bari bahanganye ku buryo hari n'ukuntu nka Dubois we rwose yagiye anakorana na za serivisi z'abanyamerika kugira ngo agambanire Marcus Garvey. Bon, noneho ntabitinze kubera ko byaba birebire, gusa icyo navuga ni uko ibitekerezo bya Garvey nibyo byinjiye cyane muri Afurika, kubera ko we hari ikinyamakuru yandikaga, ntabwo nkibuka izina rye neza, icyo kinyamakuru kikagera muri Afurika, kikagera muri za Nigeria, cyarasomwaga muri za Nigeria, kigasomwa muri za Benin, ku buryo yaje no kugira nyine ishyirahamwe rye yarashinze ishyirahamwe ryitwa UNIA. UNIA ndumva yari Universal, ntabwo nkibuka amagambo yose. UNIA ni UNIA. Yari ifite rero abayihagarariye mu bihugu nko muri Nigeria, nko muri Benin, ndumva wenda no muri za Togo bari bahari. Nuko panafricanisme yaje kwinjira muri Afurika, irahamenyekana, hanyuma iza kongera kwinjizwa muri Afurika inyuze kuri ba Kwame Nkrumah, kubera ko bahuriye nayo mu Bwongereza, kubera ko hajyaga habera ziriya za kongere nyine, bakanahurirayo n'abariya navugaga ba Padmore. Ubwo noneho nyine Kwame Nkrumah Azikiwe wo muri Nigeria, n'aba bajemo Kenyatta, n'aba ba Kenneth Kaunda, bahura n'ibyo bitekerezo, nuko noneho babyinjiza muri Afurika, ku buryo rero Blaise nakunganira gatoya kuri ibi bya UNIA. Mu by'ukuri n'intuze nyine ibyo byatangiwe na Marcus Garvey, yari Universal Negro Improvement Association, ni ukuvuga mbese ni nk'ihuriro rusange rigamije guteza imbere abirabura, ni ihuriro rusange rigamije guteza imbere abirabura, ku buryo na cya kinyamakuru cyangwa se icyo umuntu yakwita nk'ikinyamakuru yari afite n'icyo bitaga Black Star Line, ni ukuvuga mbese ndumva ari Black Star Line. Iyo ngiyo Black Star Line, iyo ngiyo yari intuza, yari kompanyi y'ubwikorezi kompanyi y'ubwato y'ubwikorezi, yagombaga guhuza Amerika na Afurika. Okay, nibyo, yari sosiyete y'ubwikorezi koko, ndabibona y'amato. Yego. Ikinyamakuru ntabwo nkibuka izina, umuntu ashatse yakibona. Wakomeza ukareba, ukatubwira ku byerekeranye mbese n'amavuko y'iki gitekerezo cy'ubumwe bwa Afurika, umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Kiriya gitekerezo wari ugeze kuri ziriya, uko kinjiye muri Afurika, uko byinjiye muri Afurika. The Negro World. Icyo nicyo kinyamakuru yandika Negro World. Negro World. Wari utangiye kutubwira nyine ukuntu ziriya nkomarume nk'aba Kwame Nkrumah n'abandi nk'abo ngabo, mbese ukuntu ibyo bitekerezo babishyigikiye cyane, kandi bikanababera mu by'ukuri nk'itara, nk'urumuri rwatumye bahaguruka bagahagarara yuko Afurika y'agaciro ntakomeze guhakwa ku muzungu. Ubwo yenda biratuganisha hariya twavugaga yuko kuko ikibazo twahereho ni kiriya cyo kugira ngo Perezida Paul Kagame abe umuyobozi w'umuryango wa Afurika. Tuvuga tutese koko wareba ukuntu umuryango wa Afurika cyangwa se ubumwe bwa Afurika uko bwatekerejwe kuva bitangira, amateka yabyo, amateka y'icyo gitekerezo, akareba noneho n'ibikorwa bya Perezida Paul Kagame, ese koko
ahuriye hehe, mbese ese koko ni umuntu ukwiye kuba ari we wayobora uwo muryango wa Afurika muri iki gihe? ariko aho twari tutarahagera kuko wari ukitubwira ibyerekeranye n'izo nkomarume, ukuntu icyo gitekerezo cyazamutse, ni nabyo byiza kugira ngo abantu mu by'ukuri bashobore kumva icyo ari cyo, bashobore mbese kureba umuzi n'umuhamuro w'icyo gitekerezo, bityo n'abantu bashobore kureba koko niba abayobozi banyuranye b'umuryango w'ubumwe bwa Afurika niba koko ari abantu bajyanye n'iyo mitekerereze yaharanirwaga kiriya gihe, cyangwa se niba ari abantu basa naho bayobora ikintu kimeze nk'ishusho, cyangwa se niba ubumwe bwa Afurika niba byarahindutse nk'ikintu cy'ishusho y'igitekerezo gikomeye cyane abantu bari bafite kikaba cyaratakaye mu nzira. Ndumva wakomeza ukatubwira ibijyanye n'izo nkomarume, aho handi tukaza kuhagera mu kanya kari imbere igihe kitadushirana tutahaganiriye. ubwo rero nyine abirabura abinjije panafricanisme muri Afurika nabo nyine ba Kwame navugaga mu kanya na ba Jomo Kenyatta, ariko ibitekerezo bahuye nabyo ni ibitekerezo bya Marcus Garvey. Igitekerezo cya Marcus Garvey cy'ingenzi ni uko we aho yarahagarariye ko panafricanisme ye mbese n'iy'abirabura gusa, abirabura bose bo ku isi hose bakishyira hamwe, bakisunganya, bakubaka ingufu zabo mbere yo kujya gushaka gushyikirana n'abandi. Nicyo gitekerezo cy'umwimerero yari afite. Icyo gitekerezo rero twabonye ko ku rundi ruhande mbese iyo mitwe ibiri yari itwaye panafricanisme, ni ukuvuga Marcus Garvey na Dubois. Dubois we twabonye ko icyo gitekerezo yakirwanyaga, ko we yumvaga ko iyo panafricanisme igomba gufungurira imiryango n'abazungu n'ibiki byose. Iki gitekerezo cy'umwimerere cya Garvey rero nicyo cyagize influence, twavuga ngo iki mu gifaransa buriya mu kinyarwanda influence, mbese nicyo umuntu yavuga ko icyo gitekerezo nicyo cyakanguye cyangwa se nicyo cyahereweho kugira ngo ndumva umuntu yavuga ko aricyo cyahereweho. nicyo mbese aba ba Kwame Nkrumah nabo bemeraga, nicyo nabo bari bahagaze, cyangwa se ko umwuka uturutse kuri icyo gitekerezo ari wo wakanguye cyangwa se wanahumetswe n'abo ba Kwame Nkrumah gutyo. Umuntu acishirize yenda akaba yabisobanura muri ubwo buryo. Kubera iki? Kubera ko kuri Marcus Garvey n'abamukurikiye mu bitekerezo bye, ni uko nicyo gisubizo cyonyine gishoboka abirabura bagombaga kuba bafite ku karengane bagirirwa, ku ivangura ry'amoko n'iyondakoko bagirirwa ku isi hose. Kandi ngira ngo murabona ko n'ubu niko bikimeze. Umwirabura nta hantu atekanye ku isi. Ujya mu Buhinde bakagukubita, wajya mu Bushinwa bakagukubita, ahandi Burayi bakagucira mu maso. Muri Leta Zunze Ubumwe babonye ko ushatse wese kumwirabura arakurasira mu muhanda nta ngorane, umupolisi arakurasa nta ngorane. Kuri Marcus Garvey rero hanyuma na Jomo Kenyatta, kubera ko icyo gitekerezo nabo ariko bakemeraga, kuba abirabura bishatsemo ingufu, biyubatsemo ingufu ubwabo mbere na mbere yo kujya kureba ahandi, nicyo cyari igisubizo babonaga gikwiriye. Nagira nkunganire gatoya kuri icyo kibazo cy'abirabura. Koko turatotezwa ku isi yose,
ndetse n'iwacu muri Afurika ndavuga ntabwo turi mu mutekano n'iwacu. hari nk'ibihugu biri muri uwo muryango w'ubumwe bwa Afurika usanga muri ibyo bihugu abantu baho bagifite abirabura b'abacakara. ubu hari ndetse wagera no mu bihugu byacu ari abirabura ku bandi birabura none ugasanga dutotezwa. noneho ukibaza ariko abirabura ikibazo dufite ni ikihe gituma tudakanguka aho turi hose kugira ishema ryacu aho kugira ngo dutotezwe bigeze aho ngaho. ngiye mbona zimwe mu mpamvu abazungu bakoresheje, kandi sinibuka hari umwongereza wigeze kujya muri Afurika kera biga ukuntu ngo Afurika bazayikoroniza, none asubiye iwabo baravuga ati bariya abantu kuzabakoroniza ntabwo byoroshye, bafite imyemerere yabo, bafite indimi zabo, bafite imico yabo ikomeye n'ibindi, kugira ngo tuzabashobore ni ukujya mu muco wabo, tukajya mu muco wabo, noneho tukabambura indimi zabo, tukabereka ko indimi zacu arizo zikomeye, ko ibyabo ari ibintu by'amafuti, tukabambura imyemerere yabo, bityo tukabarandura aho ngaho. Twamara kubarandura bagasigara ari ibihindugembe, bityo abirabura tuzaba twabashoboye. kandi kuko niyo urebye ubu ngubu usanga ikibazo cy'ukuntu cy'imizi yacu nk'abirabura yaratakaye. Usanga n'umwirabura utarigeze ava muri Afurika usanga ashishikazwa no kumenya iby'abazungu kurusha uko yamenya iby'abirabura n'amateka ye, kubera ko abirabura kera abirabura hari igihe aribo bari n'imbere muri ayo mateka, ku buryo n'isi yose yazaga kwigira ku birabura. Yenda ubwo navuga nko mu Misiri kera, abagereki bavaga mu Bugereki bakaza kwigira mu Misiri, ku birabura bayoboraga mu Misiri icyo gihe. Ariko biza kugera ubwo abazungu bavuga bati bariya birabura kugira ngo tuzabashobore ni uko uriya muco wabo tuwusenye, tukabumvisha yuko gahoro gahoro yuko ibyacu ariyo majyambere, bityo bakaza biruka ku byacu batazigera banageraho banashyikirana rimwe, ibyabo bakabita ibyabo, mbese bakumva ko ari ibintu byatakaye bitagifite agaciro. Mbona iyo ngiyo ari bumwe mu burozi baduhaye, hose usanga aho yashakishije imizi ye usanga ashishikajwe no kwiruka ku by'abazungu. Nigeze kubona hari umwanditsi w'umunyamerika, yigeze kwandika avuga ati sinibuka niba ari abo ba Marcus Garvey cyangwa n'abandi, bavuga bati mwirabura wabaye iki kugira ngo uterwe isoni n'uruhu rwawe. Cyane cyane bavugaga nk'ibyo abirabura bagerageza kwigira abazungu, bakagerageza kwitukuza no kwihindura kugira ngo mbese usanga agerageze gusa n'abazungu, agerageze guhisha ubwirabura bwe. Noneho ugasanga bigera n'aho umwirabura yumva atewe isoni n'icyo ari cyo, ku buryo usanga arwana buri munsi n'icyatuma ajya gusa n'abazungu. Ugasanga n'udukeya akorera utwinshi dushirira mu kureba ukuntu yakwihindura nk'abazungu. Nk'icyo rero usanga ari ikibazo gikomeye cyane ku birabura koko. Wakomeza ni akantu gato nagira ngo nongere. Akantu nanjye nagira ngo mvuge gatoya, wenda ntitubivuga uyu munsi, tushobora kuzabishakira umwanya wabyo. Muzi ko muri Rwanda rwacu, Rwanda rwa Kagame nyine uri ku isonga y'umuryango wa Afurika, aho atagombye kuba ari, habayeho nyine kiriya kintu cya contre revolution cyabaye 1994 mu by'ukuri. Kabone nubwo harimo byinshi byo kunenga kuri revolution yari yabaye, ariko ibyabaye byo ni agahomamunwa kandi binakomeje. Hagati aho ngaho iriya ngoma ya Kagame ya FPR-DMI yasanze hari amadini ajya kugera ku 8 mu by'ukuri azwi, ajya kugera ku 8. None ubu ngubu nabonye ngo ari 2000. Urabona no kugira rutangira, twarahoze tuvuga nyine kuza ugahura n'ibintu byo hanze bikomoka hanze cyane y'igihugu, bikaza bikayobya abanyarwanda. Kubona rero hashize imyaka 20 irenga gatoya twari dufite za confession 8, none zikaba zimaze kugera ku 2000. Aha rero sinzi icyo Brezo wazabivuga, si ngombwa uyu munsi wenda utaha, ariko ibyo nabyo ni
umuntu yabivugaho ku buryo burambuye, ariko icyo navugaho cyihutirwa nk'uyu munsi ni uko n'izo 8 zariho kuri jyewe naryo byarikota kubera ko amadini ni kimwe mu bintu nyine bya ni kimwe mu ntwaro abazungu bakoresheje kugira ngo batugire uko twabaye uyu munsi. Reka mbirekere aho ngaho no kwirirwa tuzabigarukaho. none n'ibihumbi bibiri urumva ko ibintu byarazambye urumva ko abanyarwanda babaye ibishushungwe nta kigenda. Icyo ni ikintu gikomeye koko, ni ikintu gikomeye, ariko wa mugani ibyo twazabiha ikindi kiganiro cy'abantu. Yewe uko mbona mu Rwanda kuba amadini yiyongera buri munsi uko bwije uko bukeye, mbona impamvu ikomeye cyane, impamvu ikomeye ni uko cyane cyane impamvu bivuga gutyo ni uko ayo madini aritabirwa, usanga aruzuza, abafite abantu benshi cyane, abayoboke benshi cyane. Abanyarwanda ni ukuvuga yuko mu by'ukuri babuze amajyo ku buryo bariho bashakisha ejo hazaza ku ijambo ry'Imana. Usanga nsanga ari ubwoba abantu bafite bwinshi cyane, ubwoba bw'ejo hazaza, abantu bakishyira mu maboko y'Imana, turabawe bari gutumenya. Rero nkabona nubwo tuzabigarukaho, nkabona biriya by'uko leta y'u Rwanda iri mu ntambara n'amadini, icya mbere yego harimo kubuza abantu ubwisanzure bwabo, kubuza abantu gusenga imyemerere yabo uko bashaka, kubuza abantu ubwo bwisanzure. Uretse n'ibyo ariko ikigaragara ni uko abanyarwanda bahungira aho ngaho kubera ko bari mu ngorane nyinshi cyane, babona bafite ingorane nyinshi cyane zibamereye nabi. Naho leta kuba igiye mu madini none ikagenda igafunga, igatoteza, ikagira ite, ndabona ari bwa buryo bwo kubuza abantu kugira uruvugiro, kugira aho bavugira, kugira aho bahurira. Ndabona ari ibyo ngibyo, no kugira ngo n'amadini kugira ngo hazabeho amadini, yego, hatagira ngo hari twakabije tuvuga 2000, ushidikanya azasoma ikinyamakuru Umuseke cyasohotse ku itariki ya 18 z'ukwa kabiri, ni ukuvuga ko hashize ibyumweru 3 gusa. Inyito y'iyo nkuru igira iti amadini yanditse ubu ni 2,000. Abayayobora bati niko inyito amadini yanditse ubu ni 2,000. Abayayobora bati kwandika amashya byitonderwe. Noneho umutwe uragira uti ubwinshi bw'amatorero ngo nta kibazo kuko n'abapagani bakiri benshi. Abanyamadini barasaba RGB, Rwanda Governance Board, nk'urwego rushinzwe guha ibyangombwa amadini n'amatorero, kujya ishishoza cyane kugira ngo hajye hahabwa ibyangombwa ubikwiye, wabyigiye kandi utavuye mu rindi torero arishenye. Murumva yaho igihugu kigeze. Ngewe mbona biriya byose nyine ibyo bya leta ishaka no kujya gukontorora amadini, ngewe mbona biriya ahanini yego leta y'u Rwanda hari amatorero imaze kwigarura ku mugaragaro, ku buryo abantu ba FPR Inkotanyi ari bo bayobora amatorero amwe n'amwe. Noneho ahandi aho babona abantu batabizeye bihagije, amatorero yabo bakayafunga cyangwa bakayabuza uburyo. Ngewe mbona ikibazo rwose gikomeye, ibyo byo gushaka kurwana intambara yo gukontorora amadini n'ibyawe n'inyine byo gukontorora imitekerereze y'abantu, niho ngewe mbona ikibazo. Naho amadini kuba yaba menshi ubwabyo, ngewe mbona igihe cyose mu Rwanda bazareka abantu bakagira ukwishyira ukizana, bakagira uburenganzira bwo gutekereza no kwemera, ndumva icyo gihe abanyarwanda bazihitiramo bareba amadini ababereye, cyane cyane n'ibyo ngibyo twavugaga yuko mu ntwaro n'abazungu bitwaje kugira ngo abanyafurika kugira ngo babambure imico yabo, harimo n'amadini. Ibyo nabyo abantu bakwiye kubizirikana, nabyo abantu ntibabyibagirwe. Ndumva
yenda burezi yakomereza aho yari ageze kugira ngo iki kiganiro kitarangira tudashoboye kuvuga kuri iriya ngingo. nuko kuri bariya bagabo bo muri Afurika rero bazanye panafricanisme bayikuye ku bitekerezo bya Marcus Garvey. Icyo nakongeraho ni uko nka Kenyatta hari igitabo yanditse, ndumva nkibuka neza titre niba ari sur le mont Kenya, ibintu nk'ibyo. Abatwumva bazashakishe bazakibona. Garvey yanditse, Jomo Kenyatta yanditse udutabo tubiri tw'ingirakamaro cyane mu kumva panafricanisme. Icya mbere ni icyitwa conscientisme, ikindi ni icyitwa Africa Must Unite. Ndumva n'ibindi yanditse, ariko uko ari bibiri birimo yashyizemo ibitekerezo yumvikanisha mbese panafricanisme icyo ari cyo. We rwose ari mu murongo wa Garvey, kubera ko we yashakaga leta zunze ubumwe za Afurika. Leta zunze ubumwe za Afurika ni ukuvuga nk'uko leta zunze ubumwe za Amerika ziteye uyu munsi, ku buryo we yari mu itegeko nshinga ry'igihugu cye yari yarashyizemo yuko igihugu cye cyiteguye kurekura igipande cyangwa se ubusugire bwose bw'igihugu cye mu gihe hari ikindi cyemeye ko bishyira hamwe kugira ngo batangire guhanga leta zunze ubumwe za Afurika. Uwo mushinga yari yarawutangiye hamwe na Guinea ya Sékou Touré. Kubaza amateka ya Sékou Touré nabo barumva impamvu yabikoze. Mwazi ko Guinea ya Sékou Touré nicyo gihugu cyonyine muri Afurika yitwa ngo ni francophone cyahakaniye Abafaransa kwishyira hamwe, kuko muzi ko mu gihe muri uriya nkundura y'ubwigenge uzi ko ibihugu byari bikolonije nyine ibindi bita, nubwo nta kundi byari kubigenza ariko ntibyashakaga kurekura. Niyo mpamvu bimwe byatangiye nyine gushakisha ukuntu ibyaha byose byakomeza kugira ijisho ku bikorerwa mu bihugu bari barakolonije. Niho nyine abongereza bahanze Commonwealth, Abafaransa bashaka gushyiraho ikintu gisa na ndumva ari nako banacyise parayeri, ikintu gisa na federation. Ubwo nacyo umuntu yakita ishyirahamwe ry'ibihugu by'ibifaransa byo muri Afurika, ibintu nk'ibyo sinkibuka neza ukuntu yabyise. Ariko Guinea yo yarabyanze. Nibwo Sékou Touré nyine yavugaga amagambo azwi cyane avuga ati aho gupfa mpaze ndi umucakara, napfa nshonje ariko nigenga. Uwo mushinga wo gushyiraho ubumwe bwa Afurika, hari n'ibindi bihugu byari byarashatse kujyamo nka Mali, ndumva nayo yari yatangiye kugirana gucomekana nyine na Ghana na Guinea. Ariko muzi ko abo bantu bose baba panafricaniste, muzi uko barangije bose, nk'uwo muri Guinea Modibo ndumva yarishwe niba ntibeshya. Sékou Touré
uretse ko we yari yirinze bikomeye ariko ubufaransa bwamugiriye imfura mbi buramukenesha bamukorera ibintu bibi byinshi cyane. Uyu Kwame Nkrumah nawe yakorewe coup d'etat mu buryo butari bwiza nubwo atishwe cyangwa ngo apfe nabi, ariko ibyo byose ni ibintu mbese byabakorerwaga mu mugongo kubera ko ibihugu nyine by'ibihangange byarwanyaga panafricanisme nk'uko yatekerejwe na Marcus Garvey, nk'uko yari yarafashwe n'aba nyine bantuza ba Kwame Nkrumah na ba Kenyatta na Bakawunda n'abandi. Muri make iyo panafricanisme intego zayo nizo usanga muzo Garvey yari yarihaye muri rya shyirahamwe rye rya UNIA. Nagerageje guhina mu magambo akurikira. iya mbere yari uko ari ukubohora no kurenganura abirabura aho bari hose ku isi, uhereye kuri Afurika. Ni ukuvuga ko inshuro nyinshi Garvey yakoresheje amanama aho yari ari muri Amerika mu birabura, yakoreshaga ibiterane bikazamo abantu benshi cyane. Ni nawe nyine abantu nka Dubois bamugiriraga ishyari kubera ko nka Dubois kubera ko nyine we yari muri urwo rwego rwo hejuru, ntabwo rubanda rwo hasi ntabwo rwamwumvaga, ntirwamwitabiriraga. Abirabura bose bajyaga kwa Garvey, ku buryo yakoreshaga rero ibintu by'ibiterane, akaza 3,000 akaza 5,000 abantu bakaza ari benshi. Donc kenshi muri ibyo biterane yavuze yakanguriraga abantu kujya kurwanya abakoloni muri Afurika bakabohora Afurika, ku buryo nk'iyo mishinga yose yari ifite yo kujya kubaka inganda muri Afurika bwari n'uburyo bwo kuzanamo abantu cyane cyane abirabura bo muri Amerika, kubera ko bamwe bari barabashije kurwana intambara zimwe na zimwe nk'intambara ya mbere y'isi yose, donc bari bazi umwuga wa gisirikare. We igitekerezo cyari kuzabazana bakarwanya abakoloni, bakirukana abakoloni muri Afurika. Harimo rero nyine uwo mugambi wo kubohora abirabura uhereye muri Afurika, hanyuma naho bari hose ku isi bakabohorwa, dore ko nyine Afurika yayitaga ingobyi y'abakurambere. Ibyo nyine bikajyana rero no kongera guhesha umwirabura ishema rye, kumuhesha agaciro ye yari asanganywe yari afite. Garvey ni umuntu wari warasomye cyane, yari yarasomye ibitabo bivuga ku mateka y'abirabura. Aho naho ni ahantu n'ubu ngubu abirabura bafite intege nkeya, tunihereyeho twebwe abanyarwanda bakeka ko amateka yabo atangira ejo bundi u Rwanda rubaho, ariko ntabwo ariko bimeze nk'abanyarwanda, kuko amateka yacu atangira u Rwanda ruvuka. Ariko mbere y'uko u Rwanda ruvuka, muri kariya karere kari gatuyemo abantu, abo bantu nabo tubakomokaho, ni abakurambere bacu. Ariko abo bantu nabo bafite ahandi bakomoka. Noneho rero nk'imbaga y'abirabura dufite amateka maremare cyane, ubwo tugiye nko mu bintu bya anthropologie, tuzi ko umuntu nk'uko duteye uyu munsi
yatangiye kugenda ku isi hashize imyaka 350 n'ibindi, kandi uwo muntu yari umwirabura. Umuzungu nk'uko tumubona uyu munsi ntabwo aramara imyaka ibihumbi 10 ku isi. Yahageze, yatangiye kugaragara hashize imyaka 8,000 gusa. Ariko muri ibyo 8,000 aho naho muri iyo myaka 8,000 ngira ngo mwabonye muri iyi minsi ishize ko abongereza hari umuntu bavuga ngo bavumbuye abazungu bakomokaga cyangwa abongereza bakomokagaho, ntabwo nibuka izina ry'uwo muntu. Muri iyi minsi ubushakashatsi bwaje kugaragaza ko uwo muntu yari umwirabura, ahubwo ku buryo byateye isoni benshi babyitwazaga nyine bavuga ati dore umuntu dukomokaho w'umuzungu w'umwimerere. Nyuma baza ubushakashatsi, aho mbese ubushakashatsi bumaze gutera intambwe zikomeye cyane, biza kugaragara ko uwo muntu bavugaga ahubwo ko ari umwirabura. Ku buryo rero ubu ngubu mbona ubushakashatsi muri urwo rwego bugenda bwerekana yuko abantu inzira bameze ubu ngubu bashobora kuba baragiye bakomoka ku birabura, noneho bakaba barahindaguritse bitewe yenda n'uturere bari barimo, cyangwa bitewe n'ukuntu ubuzima bugenda buhinduka ahantu hirya no hino, bityo abantu bakaba bagira uburyo bahinduka gutyo. Ndibaza ko ibyo nabyo byazasaba ibiganiro byabyo. Ariko rero umukurambere bamwita Cheddaman. Uwo Cheddaman uturuka bamugana ahantu haba ya fromage bita cheddar. Uwo niwe bitaga umukurambere w'Abongereza. Ni nabyo bigishije mu Bwongereza imyaka 100. Ni nabyo mu Burayi bigishaga nyine berekana ko mu bakurambere babo b'abazungu harimo n'uwo Cheddaman. Uwo Cheddaman rero baje kubona ko ari umwirabura. Navugaga nti iminota dusigaranye sinzi uko ingana, ngira buriya ngaramba aratubwira, ariko twakana ku musozo tugeze ku isaha 1:30. Ikiganiro kiraryoshye, ndumva twamuha nk'iminota 5-6 bityo akagana ku musozo tukazakomeza rwose bidatinze. Yagana ku musozo akagira n'icyo akomozaho, kuko ndumva umutwe nyine w'inyandiko, umutwe nako w'iki kiganiro, ese koko Paul Kagame akwiye kuba ku isonga ry'ihuriro nyafurika. Ndumva muri uwo musozo yagira icyo abivugaho, tukazagaruka kuri ibiganiro mu minsi iri imbere. Okay. Ubwo mbese reka ndangize kuri izo ngamba, kuri iyo migambi, mbese iyo panafricanisme y'umwimerere yari yarihaye. Nari maze kuvuga mu nk'ebyiri. Iya gatatu navuga kwari mu kanya navuga ko ari kwari ugusubiza umwirabura ishema rye, agaciro ke, ibintu nk'ibyo. Hanyuma bikagendana no kwiyubakamo ubumwe butamenerwamo. Ni bya bindi nyine by'uko abirabura ubwabo bagomba kubanza kwisunganya rwose, bakongera bakiremamo ubuvandimwe, ubumwe, bagafatanya byose muri politiki, mu by'ubukungu, mu byo gutabarana, ibintu nk'ibyo, ku buryo hatagira uwongera kubameneramo. Nko kuri iyi ngingo ubutaha tuzagaruka wenda ku buryo burambuye, tureba ukuntu impamvu ni gute abazungu bavuye iwabo mu Burayi bakaza bakomongana hose muri Afurika, bakamara imyaka 400 yose, kugeza binjiye mu Rwanda mu ntangiriro z'igisekuru cya 20, nta muntu wigeze ubakoma imbere. Ni ukuvuga baratsinze ibihugu byose byo muri Afurika, bakarinda bagera iwacu nyuma y'imyaka 400. Kubera iki? Kubera ko nyine ubwo bumwe bw'abirabura bwari bwarahungabanye, butari buhari. Kuko urumva n'ubwitwazo rwo kuvuga ngo abirabura nta ntwaro bari bafite n'iki, birumvikana ko iyo
baba bafite amakuru, bafite information kubera ko bagenda bazihahana bakigera, kubera ko bahingukiye hariya ku nkengero za Gambia na Senegal. Bakigera ku nkengero za Senegal, abo muri Afurika yo hagati bari kuba barabonye umwanya wo guhimba uburyo bwo gucura intwaro zo kwirwanaho, ariko ibyo byashobotse kubera ko nyine batahanahanaga amakuru, nta bufatanye bari bafitanye. Ariko ikindi gikomeye navuga kuri izo yenda nko kuvuga ngo abazungu izo ntwaro baturushaga, burya intwaro ikomeye cyane ntabwo ari iyi ngiyi abantu babona. Intwaro kuko mu bintu byose burya hari ibiboneka n'ibitaboneka. Intwaro ikomeye ni agaciro k'umuntu, kuko abirabura iyo abo bakurambere bacu, ndavuga muri Afurika hirya no hino, iyo baza kumva agaciro kabo bakagahagararaho, n'uwari kuzana ibitwaro bimeze gute, abantu bakaguma ku gaciro kabo, bakanga gukurikira ibyo, nta gaciro byari kugira ibyo ngibyo bazanaga. Nibyo nigeze kuvugaho gatoya mvuga nti abongereza ba mbere baje muri Afurika baragiye iwabo batanga raporo ivuga iti aba banyafurika uko tubabonye ntabwo bizoroha kubatsinda, ntibizoroha kubakoloniza. Bafite imyemerere yabo, bafite imico yabo, bafite ukuntu babana, bafite n'amabwiriza n'amategeko bubahiriza. Ntabwo bizoroha, kereka nitubumvisha ko ibyacu ari byo bifite agaciro, tukabumvisha ko ururimi umuntu muzima akwiye kuba avuga ari Icyongereza, tukabumvisha ko Imana umuntu muzima akwiye kwemera ariyo twemera, tukabumvisha ko ibintu n'ibi byose bizima, imyambarire n'ibindi, ko ari ibyacu. Kuko icyo kintu abazungu baragikoresheje, noneho bashyira abanyafurika muri iryo piganwa ryo kugerageza kumera nk'abazungu, kwigana abazungu. Noneho bituma ibyabo bari bazi byari byaratumye baba icyo bari cyo barabita, bajya kwigana abazungu. Kandi abazungu nyine ubwo byazaganirwaho mu bindi bihe, aho abantu bashobora kuzerekana ko abazungu igihe muri Afurika hari ubumenyi, abazungu iteka bagiye baza kwiga ubwo bumenyi. No muri ibi by'imiti n'ibindi bya vuba aha ngaha, no muri kiriya gihe bariho bakoloniza Afurika, hari n'amatsinda y'abazungu yakoraga ubushakashatsi ku miti abanyafurika bakoreshaga bavura indwara zinyuranye. Noneho ubwo bushakashatsi bo bakabukora bakoresheje nyine aho isi yari igeze, bakabijyana iwabo kugira ngo bikuremo nabyo imiti ishobora kuvura bene wabo. Ku buryo rero abazungu buri gihe bagiye bumvisha abirabura, ni nacyo bakomeza kugerageza bumvisha abirabura ko iby'abirabura ko nta gaciro bifite, ko bagomba gukurikira iby'abazungu. Igihe rero umunyafurika yataye ibye agakurikira ibindi, uwo muntu n'ubundi ni ukuvuga ko uba wataye imizi yawe, kandi iyo imizi irandutse igiti kiruma. Nibaza rero ko abanyafurika icyo ni kimwe mu bibazo dufite. Ikindi nanone gikomeye ni uko ikintu rwose gituma, kuko hari n'abavuga batari kuko abanyafurika mu myaka ibihumbi yashize, ko kera muri Afurika ariho hari iterambere rikomeye cyane, byagezeho birazima gusa. Aho ngaho naho abantu bakibagirwa ko buri ikintu gikomeye cyane, ukwambura ubumuntu bwawe, akakwambura mbese rya shema ryo kwishimira icyo uri cyo. Ubikwambuye burya nta kukwica kundi kutari uko nguko. Aba kwambuye ikintu gikomeye ku buryo icyo gihe bwa bwonko bwawe bwashakishaga kugira ngo utere imbere ugire gute, icyo gihe ubwonko bwawe ntabwo bukomeza gukora muri ubwo buryo. Ni nayo mpamvu abanyafurika aho bari bageze kera, abazungu uko bagiye babegera, uko bagiye begera Afurika, niko Afurika aho yari igeze yahataye. Noneho abazungu bagera ubwo bumvisha Afurika yuko igomba gukurikira ibyabo. Abazungu bacu nyine byagiye nka nyombe, dusigara ku ruhu gusa, naho ibindi tugerageza kwigana abazungu. icyo abanyafurika batarumva kugeza n'uyu munsi ni uko
hashize imyaka irenga 2500 turi mu ntambara, abazungu badukoraho intambara, kandi intambara nyine uko igenda ndumva babizi, uguteye mu ntambara araza akagusenya, agakora ku buryo nyine agushyira hasi, akaba ari we ugusigara hejuru. Bon, reka ndangize kuri izi ngingo, nuko ibyo byo kwiyubakamo ubumwe nyine bigomba kugeza ku banyafurika. Ni iki? ni uko nyine bongera kugira Afurika, Afurika bakayigira ahantu hazira kongera kuvogerwa, ariko bakaba bari ibyo byaba bishobotse, bikaba bivuga ko nyine baniyubatsemo ubuhangange butuma noneho mbese barengera umunyafurika aho ari hose. Nk'uko uyu munsi aho umunyamerika wose yababarira, Amerika ishobora kohereza wenda n'indege 100 kugira ngo zijye gushaka umuntu umwe, Afurika nayo igomba kugera kuri urwo rwego rutuma igihugu nk'Amerika, abirabura bakirimo batumva ko bari muri Amerika, ahubwo bari mu ntuza mu gapande ka Afurika. Kandi abari muri Brazil bumva ko batari muri Brazil, ahubwo bari mu gapande ka Afurika, ku buryo mbese byanabuza n'ikintu Union Africaine y'ubu ngubu yakoze. Hari icyo yakoze cyo kuvuga ngo abanyafurika bo muri diaspora bakoze icyo bise intara ya 6 ya Afurika. Ibyo bintu rero bigomba kuva muri teori, mu nzozi bikaba ukuri, ku buryo aho abanyafurika bari hose ari benshi hagomba kuba hari, mu gifaransa navuga hari souveraineté ya Afurika, sinzi ukuntu nabivuga mu Kinyarwanda. Donc naho ngaho mbese mu gitekerezo cya Garvey, naho we yashakaga kugera, yaravuga ati ahantu hose hari umunyafurika hagomba kuba ubutaka bwa Afurika, kandi ubwo butaka nyine bukaba bugengwa n'umutware wa Afurika. Nuko ibyo rero nyine bikaganisha nyine kuri icyo gitekerezo cya nyuma cyo kuvuga kiti ibyo bigezweho, tugomba nyine kwiha ubuyobozi bumwe nk'abirabura mu nzego zose. Tukaba dufite umuyobozi umwe w'ikirenga, nubwo ibihugu nyine byakomeza kuba ibihugu bifite ba perezida babyo, ibintu nk'ibyo, ariko tukaba dufite umuyobozi w'ikirenga nyine nka papa, uvuga ijambo rikijyana ku isi hose. Mbese ubwo ibyo mbese nka Kwame Nkrumah yahinduye mu ntuza mu buryo pratique nyine, avuga ko ashaka Leta Zunze Ubumwe z'Afurika. Sinzi igihe dusigaranye niba cyashize cyangwa cyenda gushira, wenda twasubiriza aho ngaho. Ariko unavuga gato tese profile ishusho ya Kagame wica abanyafurika, akaba Zaire ayishwanyaguriza abazungu, akaba abanyarwanda ndabonye ko ngo mu bucakara. Ese Kagame afite koko isura y'umuntu wagombye kuba ku isonga ry'uriya muryango ukomoka muri panafricanisme y'ijambo ryawe? Urumva nyine aho tubigejeje ahangaha, iyi sura abatekereje kwishyira hamwe kw'abanyafurika uko babitekereje, birumvikana ko tugereranyije n'ibyo Kagame akora, n'uko yitwara,
n'uko atekereza birahabanye cyane, ari kure cyane ya Afurika nk'iyi ngiyi. Ntabwo ndumva Kagame ahumuriza. Murabona muri Congo ni igihugu duturanye, murabona imyaka n'imyaniko ishize hari intambara, abantu batagira ingano bahashiriye. Nta na rimwe nigeze numva avugana igishyika ahumuriza abanyekongo, avuga ati uretse n'abanyekongo natwe abanyarwanda ntabwo ndumva mbese yerekana ko yababajwe n'ibintu byabaye ku banyarwanda. Buri gihe n'ibyo bintu byo kwibuka abivugana umujinya mwinshi cyane. Ntumve niba ababajwe n'ibyabaye. Mbese urabona ko ntabwo Kagame ari mu mwanya we, ariko nanone tuzabona ko mu by'ukuri ugereranyije n'umucyamo Afurika nyine, ubumwe bwa Afurika bw'ubu ngubu bwafashe nyuma ya Bankuma, tuzabona ko nta gitangaza kirimo cyo kuba umuntu nk'aba baramufashe bakamushyira ku isonga rya ririya huriro, kuko muri Afurika nk'iyaba Galvin nyine na ba Kwame Nkrumah, ubundi u Rwanda kuri uyu munota rwagombye kuba rwaranahagaritswe muri Union Africaine, nta ntebe rufitemo, kubera ko ibintu rukora ku bwa Kagame bihabanye cyane n'ukuntu Afurika, ihuriro ry'Abanyafurika, ubufatanye bw'Abanyafurika twifuza byagombye kumera. Ubwo ndumva nabasuzirije aho ngaho, niba mubona nta kindi nakongeraho, hanyuma tukazakomeza ubutaha. numvaga yenda nanjye namwunganira. Yego nagira umwunganire mvuga yuko nyine nahera ku rugero rwa bariya bita ngo abafurikaniste ni ukuvuga mbese abantu batari abanyafurika bandika kuri Afurika, mbese ni abantu kenshi usanga barize bakaminuza, bakaba bavuga ko ari abantu bakabuhariwe ku bintu birebana na Afurika. Hari abo rero twahoze tuganira muri iyi minsi bavuga bati kuba kugezaho Kagame ayobora umuryango wa Afurika, biriya biragaragaza yuko mu by'ukuri ngo umuryango wa Afurika ugiye gukomera, kubera yuko umuntu nka Kagame kugira ngo agere aho ayobora uwo muryango, bo baravuga bati nta rukozasoni rurenze urwo, nta rukozasoni rurenze urwo ku buryo dukeka ko ruzatuma Afurika ikanguka. Bavuga bati bati umuntu araregwa ibyaha bikomeye cyane kuri iyi si, ibyaha byibasiye inyokomuntu, ibyaha by'intambara, ibyaha bya jenoside, ibyaha by'ivangura rikomeye, ibyaha by'intambara mu karere, n'ibyaha by'itoteza n'ibindi byose mbese byo gutoteza ikiremwamuntu. Bakavuga bati kuba umuntu nk'uwo ageze aho ayobora uwo muryango wa Afurika, ni ukwerekana ko mu by'ukuri Afurika yageze muri cya cyobo ikagenda ikagera mu ndiba yacyo, mu cyobo cy'umurerajuru ikagenda ikagera mu ndiba yacyo. Bo bakavuga rero bati iyo wagiye ukagera mu cyobo hasi, nta yindi nzira n'imwe ushobora kubona uretse kuzamuka uva muri icyo cyobo. Ni nk'icyo kigereranyo batangaga, ariko mu by'ukuri icyo kigereranyo ugasanga ari ikigereranyo cy'ukuri, kuko no kuba ayobora n'u Rwanda, no kuba ayobora u Rwanda ni ikibazo gikomeye cyane. Yenda nuko tutazaba tukiri, ariko amateka azagera ubwo agaragaza yuko uriya muntu ari nk'impanuka yabaye, ko ari nk'impanuka ku Rwanda, ko ari impanuka kuri Afurika, ko ari impanuka ku isi, kubera ko ibikorwa bye ni ibikorwa by'urukozasoni, ni ibikorwa bikomeye cyane by'ivangura, ni ibikorwa by'ubwicanyi bukomeye, kuba agera ubwo ari we
umuryango wa Afurika ari ibintu by'uruhererekane, buri mwaka ugasanga bagenda bashyiraho umuperezida uyu n'uyu akazasimburwa n'undi akazasimburwa n'undi w'ikindi gihugu, bagenda mbese ibihugu bigenda bisimburana kuri iyo ntebe, kandi bakanerekana ko yenda n'ubwo buperezida ubwabyo ari ni nk'igishushanyo, ntabwo ari ubuperezida bufite agaciro karemereye gakora ibintu by'ibitangaza ibi n'ibi. Bakavuga bati ni ikintu mbese cy'ikimenyetso cy'umuntu uri aho uhuza abandi nyine, buri mwaka bikagenda bihinduka. Uko byaba biri kose, kuba Kagame agera aho ayobora umuryango wa Afurika ni ikintu gikomeye cyane, kizagaragaza mbese ko abanyafurika bamugani ko twaguye tukagera ahantu hakomeye cyane, ku buryo n'umuntu nk'uwo nguwo aza akayobora umunyamuryango wa Afurika. Ngasanga rero kuba twumva bamwe mu banyarwanda babyishimira, ni nka kwa kundi n'ubundi usanga bishima bakamuha amashyi iyo avuze ko bazarasa abantu ku manywa y'ihangu, iyo avuze ibintu bigamije itoteza n'ivanguramoko rikabije cyane, usanga hari abamukomera mu mashyi. Abo rero ni nabo n'ubu ngubu birirwa bavuga bati twaratsinze, perezida wacu yabaye icyamamare, ubu ngubu niwe uyobora umuryango wa Afurika, ndetse bakaba banumva ko yanayobora n'isi yose, bityo kugira ngo mbese bigaragare ko ari umuntu w'indashyikirwa. Ariko rero mwe nabo ngabo ayo majwi yabo kenshi usanga ari amajwi nyine y'aba bantu bashyigikira umuntu kubera ko nyine hari icyo kibazo cyo kumwibonamo nk'umuntu basangiye ikintu cy'ironda cy'ivangura, kumwibonamo nk'umuntu bahuje se ubwoko ubu n'ubu, kumwibonamo nk'umuntu basangiye bafite ibyo bahuriyeho ibyo basangira by'imitungo n'ibindi, nk'abantu bafite uko bagaburirwa cyangwa se batejwe imbere n'ingoma ye. Ugasanga aba bantu bari muri mama wararaye, ariko mu by'ukuri batabona ko uwo muntu ahubwo ari urukozasoni. Abantu ndumva hari n'abanditsi kera bajyaga babivuga bati mbabariye rwose amateka mbese ukuntu azavuga uriya muntu, kandi koko ndibaza ko uko Kagame azavuga mu mateka bizaba ari ikintu gikomeye cyane, kigaragaza urugero rw'umutegetsi mubi cyane, n'umutegetsi gica. Noneho ahubwo kikaba n'urugero, bikazaba n'urugero rugaragaza ukuntu isi isinzira, isi yose igasinzira, umuntu nk'uwo agatambuka akamara imyaka n'imyaka yica agakiza, ahabwa amashyi n'abaryanku nabe, kandi mu by'ukuri ari kirimbuzi. Numvaga aricyo nakongeraho bwana Joseph Ngarara. Urakoze cyane Sixbert, uti Kagame Paul umutegetsi mubi, umutegetsi gica, umutegetsi w'urukozasoni. Mu by'ukuri mbashimire wowe na Blaise nicyo ribera, mwashubije ibibazo, mwatanze imvo n'imvano. Blaise by'umwihariko atanze imvo n'imvano y'ubwisungane no gushyira hamwe k'umuryango wa Afurika bwaturutse mu by'ukuri mu bantu bari barajyanywe bunyago hanze, ariko bukaza no gushyigikirwa n'abakoze uriya muryango wa Afurika mu bihe bya independence, aribo ba Kwame Nkrumah, ba Jomo Kenyatta n'abandi. Bityo rero twashoje tuvuga tuti Kagame ni urukozasoni, tubisubiremo. Nta imikorere ye, imibereho ye, imikorere ye, imyifatire ye ihabanye cyane n'indangagaciro ya panafricanisme yo kwiremamo ubuvandimwe n'ubumwe, mu gihe we ahubwo agurisha, asahura, yica, aroha mu bucakara abari n'ubundi batarabuvamo neza. Mwari kumwe rero nanjye Joseph Ngarambe muri kino kiganiro, hamwe n'abatumirwa nshimira cyane, ariwo Sixbert Musangamfura na Blaise nicyo ribera. Tuzakomeza kino kiganiro mu by'ukuri kuri panafricanisme ubutaha, kuko twahabayeho kugenda ducagagurira ingingo zimwe na zimwe. Hari ibikenewe cyane kuganirwaho, kandi ni ikiganiro kizahoraho, dore ko amasomo aganisha Afurika heza ni amasomo yo kumva panafricanisme. Hari rero abakirimba ibyo ari byo byose, tufite amahirwe yo kugira, hari indirimbo zavuye hanze nk'uko twatangije Fighton ya Peter Tosh,
hari n'abakiririmba, hari habayeho n'izindi ndirimbo tuzagenda tuzigarukaho zarimbaga Pan-Africanisme. Iyo ngiye gusorezaho n'indirimbo y'umunyaganakazi mutoya rwose w'imyaka 31 witwa Noella Yuyala. Indirimbo nawe yaririmbye African Unity, ni ukuvuga ubumwe bwa Afurika. N'abato rero bacyaburota, tubifuriza inzozi nziza kandi dukomeze tubibafashemo.